Mwamikazi Petroni Gisabo. Mu rwego najemo tugira association yitwa ngo association n'ishyirahamwe ry'abakobwa b'Abanyamurenge, rigize igihe ryaravutse. Rero nije wabaserukiye, turumvikana, abari inyuma turi kumwe. Noneho iryo shyirahamwe rikorera mu bihugu bitandukanye. Rero nkorera i Bukavu, hariho i Bukavu, hariho i Bujumbura, hariho muri Kenya, hariho muri Uganda, harimo mu Rwanda, hakabamo no mu bihugu by'abazungu muri Amerika. Turi abakobwa barenga 100. Muranyumva? Muraza kumbaza ibibazo, kandi utambaza ikibazo ubutaha sinzomusuhuza mu nzira. Tumare kwishyira hamwe twese, turavuga ngo mu bibazo byabaye iwacu twese muri iyo association, hari abari ku masegondere bagiye kuyarangiza, hari abari muri université, hari abarangije université, hari abaza bakora akazi, hari n'abatarakabona. Sibyo? Rero dutekereza kuza kubasura nk'abakobwa bagenzi bacu duhoza ku mutima, twumva ko ibibazo byabaye natwe bitureba. Turumvikana? Rero ni muri ubwo buryo twajemo. Urumva sinaje njyenyine, naserukiye bagenzi bacu batuye muri ibyo bihugu bitandukanye. Twatekereje kugira icyo twabagenera, ariko cyane cyane abakobwa. Turashobora gutekereza ikindi mu kiziki kihavuye, tukavuga uti kubera ko dufite abakobwa barenze 50, hariho abandi benshi, harimo aba bamwe basubiyeyo nabo bari babishaka, ariko twe dukorana n'abakobwa bameze gutya bari ku murongo. Umuntu w'ubushangu ntitumushaka. N'abo tubana twese, iyo ugize ubushangu bwo gukora cyangwa ngo utange inama, tuba duhita tukuvanamo. Ariko mwenda bashimiye cyane kuko mwanyubashe, nanjye nabakunze cyane. Hari igihe umuntu abivuga ukumva ama émotion bitewe n'ibintu twahuye nabyo. Rero soza mvuga ngo pole sana, turi kumwe mu bibazo, ibibazo ni byinshi. Iyo nkunga twatekereje ni ntoya, urumva twari kugeza no plus de 100 filles, ariko iyi 50 ndabizi uko mugenda mwanyuzwe. Ninza kurara iwanyu muzomfata neza, siko se? Hari uzonyima amazi yo kunywa? Muranezerewe, mwishimye kumbona, naje nishimye kubabona. Rero icyo tugiye gukora, natekereje ko tugomba kuririmba tugasenga, si byose bijyanye n'ibibazo twahuye nabyo. Nk'abakobwa b'Abanyamurenge, mureke tureke gucika intege, tureke gucika intege. Muri Ezera 4:10 haravuga ngo byuka ubikore kuko ari ibyawe, sibyo? Ntibivugira ngo umuhungu niwe ushoboye, ntibivugira ngo umukobwa niwe ushoboye, ntibivugira ngo umumama cyangwa umeze gute. Byuka ubikore kuko ari ibyawe. Izo ni ibiki? Kora buri kimwe cyose, usenge cyane, wige cyane, buri kimwe cyose ugikore n'umwete wose, sibyo se? Rero ndishimye kubabona kandi ndanezerewe cyane kuko Imana yabonye ko abantu bari gusakuza, mwatubabarira, sibyo? Kuko ibyo turi kuvuga bivuye ku mutima. Nari nifuza ko twabanza tukaririmba, twamara kuririmba tugapfukama tugasenga. Abazemeye muzamura amaboko, ari Abakatolike, abakomite, twese turasengera hamwe, sibyo? Iyo ndirimbo sinzi aho iri, sinzi nimba ari nzi ko gusa iba mu gitabo. Turaririmba agace gato. Iyo ndirimbo iravuga ngo, turumvikana, iravuga ngo ishimwe ni iryawe Mana. Bazaririmba ngo ishimwe ni iryawe. Ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Amena. Rero ibibazo twahuye nazo, bamayi bakadukura mu mihana yacu, aho twari dutuye, aho twisangaga tutagura amakara, ntitugure ifu, ntitugure buri kimwe cyose, tukaza kwisanga hano umushasha tudafite n'aho tujya gutoragura. Mukive kuko ari uko nguko zabaye, ntitwareka gushima. Mutegere neza cyane, ntitwareka gushima Imana kubera ko niyo yabikeneye, niyo yakeneye ko bigenda gutya. Amena. Rero uko ijambo ry'Imana rivuga ngo mu bibaho byose muzamushima Imana, niyo mpamvu tutoreka gushima. Abacu bambwiye ngo abo bakobwa 50 ngo mbasuhuze, none turabasuhuje mu izina ry'Imana n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Amen. Nyabageni naze hano imbere turirimbe. Urahagarara. Twese sinzi turi abayumve yego sa, twese twubaha Imana, kandi umunyamurenge utubaha Imana yewe ntabwo ari we, ariko umunyamurenge wese yubaha Imana, sibyo? Tugiye kuririmba iyo ndirimbo ivuga ngo ishimwe ni iryawe, niturangiza twumve udusengera, sibyo? Ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Mwami Imana yacu waraturinze, uturinde umujinya wa Satani, uturindira muri iyi si ishaje, uraturinda ntitwagwa. Nubwo twahuye n'ibigeragezo, inzitane z'ibibazo zo mu isi, wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwagwa. Wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwagwa. Induru zumvikanye muri iyi si, amarira no kuboroga kwinshi, bwiza twakoze mukiza wacu, watunyujuriza akaga. Benshi barabatuye barataye, bararuhutse baranezerewe, akabuza tuzabonana nawe mu birori byo mu ijuru, akabuza tuzabonana nawe mu birori byo mu ijuru. Dusenge dupfukamye niko kwiza. Mana, twatse imbabazi ngo tubabarire ubwoko bwacu Mana. Mana, tubabarire no mu matorero yacu Mana, ushobore Mana yacu dukunda kutubabarire, twegere Mana yacu mu ijuru ngo tubabarire muri uno mwanya Mana, twikubise imbere y'amaso yawe ngo tubabarire mu matorero yacu twese Mana yacu iri mu ijuru. None Mana yacu iri mu ijuru, twaba twaragucumuyeho ariko Mana twikubise imbere ngo tubabarire. None muri kano kanya Mana yacu iri mu ijuru, tukweretse bene data badutekereje, wowe wari mu mugambi wabo. Twebwe tutari tuzi, ariko wowe Mana ni wowe wabahaye inkunga yo kuvuga ngo badutekereze. Mana, none turabakweretse Mana, ngo ubagazire mu bigega zabo bakoramo, ubagazire aho bakora hose, buri muntu wese uramuzi, uramusobanukiwe Mana. Ushobore Mana yacu iri mu ijuru kubagorora byinshi, ni wowe ubizi. None Mana yacu iri mu ijuru, turagushimiye kuko ari wowe wabikoze. Twebwe abana b'abantu tutakwishoboresha ubwacu, ariko Mana twebwe ntacyo twakora, ariko ni wowe tubishyize imbere zose, ngo aho tutagera hose ngo uhagere wa Mana yacu iri mu ijuru. Urakoze kuko neza kubanye natwe. Icyo twifuza ni uko tugomba kwitwara nk'abakobwa b'abagi b'abanyamurenge, sibyo? Umukobwa w'umunyamurenge yakuriraga mwa se na nyina, se na nyina bakamwereka ibyo akwiriye gukora n'ibyo adakwiriye gukora, sibyo? Ariko icyo message nje mbazaniye cyane cyane ni uko tugomba kwitwara nk'abakobwa b'abanyamurenge. Umuco wacu uraturanga, umuco wacu kandi ni mwiza cyane. Rero abacu bambwiye ngo mukomere, ubundi kandi turi kumwe mu bibazo byose. Urumva ubushobozi twabonye uku kwezi, ahari ku kundi kwezi twabona ubundi, cyangwa ku kundi sinzi igihe byabonekera. Igihe bibonetse mu bantu tuzaba tureba cyane cyane baturi ku mutima ni abakobwa. Rero mwa bakobwa mwe mwaje mu mujyi, sibyo? Hano muri plene ni mu mujyi, sibyo? Hahuye se n'iwacu? Bashobora kugera hano bakabahendahenda, sibyo? Murabizi ukuntu bazaduhenda, sibyo? Ariko mwebwe muzamubabwira ngo turi abakobwa b'abanyamurenge, turi abari b'abanyamurenge. Icyo azoguhendesha uzomubwire ati papa wanjye afite ikirutika, Imana yanjye ifite ikirutika, Imana yanjye ifite ibiruta cyane, sibyo? Mugire amahoro y'Imana, turabakunda kandi nishimye pe. Gusa hari igihe umuntu avuga bikamunanira, ariko uku ndi kuvuga mumenye ko umutima wanjye nishimye, nabuze uko mbwira, sibyo? Rero kugira ngo tuganye uwo mwanya kuko ndasubirayo, mureke tubaheze ibyo twabageneye. Twabazaniye amakotegisi. Kotegisi murazizi? Ngira ngo ruguru ntabwo zari zihaba, sibyo? Zisigaye zihaba. Rero tugiye kubaha amakotegisi, twateguje abakobwa 50, twazanye amakotegisi azogira igihe. Buri muntu twamugeneye 3. Mwese ndabashimira. Urakaraga ni akazi kiwe, kandi kurakara ntabwo ari umunyamurenge. Umunyamurenge yakagombye kwishima. Navuge cyane. Kuva natwe twaje hano twitabiriye nuko turashimye kuko mwatwibutse muradutekereza, n'ejo muzadutekereza ibindi byinshi. Tubonye umuntu yaguhaye gitoya uraca akaguheza ikindi kinini, ahantu hose mwabikuye Imana yacu iraheza umugisha. Murakoze cyane. Abageni iza hano imbere, yabageni naze hano imbere turirimbe. Urahagarara twese se turi abayumve? Yego sa, twese twubaha Imana, kandi umunyamurenge utubaha Imana yewe ntabwo ari we, ariko umunyamurenge wese yubaha Imana, sibyo? Tugiye kuririmba iyo ndirimbo ivuga ngo ishimwe ni iryawe, niturangiza twumve udusengera, sibyo? Ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Imana yacu araturinze, uturinde umujinya wa Satani, uturindira muri isi ishaje, uraturinda kwitwara. Amen.